Amen. Haleluya. Amen. Ni iby'igiciro kinini cyane kongera kuboneka imbere yanyu kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Uwiteka abagirire neza kandi abafashe. Turongera tuvuge ku bwami bw'Imana. Ntabwo tuzahagarara, tuzabuvuga igihe cyose tuzaba dufite ubuzima. Kuwa mbere twaganiriye ubwami bw'Imana, turavuga tuti ubwami bw'Imana kuki dukwiriye kubuvuga. Bibiliya igaragaza ahantu henshi cyane hadusaba ko tuvuga ubwami bw'Imana. Twabonye nk'ibintu 7 cyangwa 8 bidusaba kuvuga ubwami bw'Imana. Niba utarabikurikiye wagenda ukareba launch yo kuwa mbere. Twavuze kandi na structure y'ubwami bw'Imana uko bumeze, umwami ari hejuru ategeka, noneho hakaza ab'Imana yacunguye, ariko ab'Imana yacunguye bo ntabwo ari abagaragu. Abantu ntabwo ari abagaragu, ahubwo burya abamarayika nibo baza bagakora imirimo ya kigaragu mu ijuru. Ahubwo umwana w'Imana uwo yacunguye aba umuragwa, prince héritier, kuko azaraganwa na Kristo. Ibyo ngibyo nabyo twarabibonye. Tureba imyitwarire y'umwana w'umuragwa muri ubwo bwami. Kuwa kabiri tureba muri rusange ese ubwo bwami ko buriho ni iki twakora kugira ngo tubwinjiremo. Turabidetaya amagambo menshi yo muri Bibiliya agaragaza buryo ki, kuko ntabwo tubikura mu bitekerezo byacu, ahubwo tubikura mu ijambo ry'Imana. Hanyuma tuganira buryo ki umuntu ashobora kubura ubwami bw'Imana, ibintu yakoze bitemewe bishobora kumubuza ubwami bw'Imana. Kuwa gatatu tuganira ubwami bw'Imana ko ari ubwami bw'umucyo. Tureba uburyo umuntu ava mu bwami bw'umwijima akajya mu bwami bw'umucyo, n'imbaraga akoresha cyane kugira ngo ahinduke, kugira ngo abe uw'umucyo. Kuwa kane ejo twaganire ijambo rikuru, ijambo ryatumye ubwami bw'Imana bubaho. Ijambo niryo ryatumye ubwami bw'Imana bubaho. Twabibonye mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa 3. Imana yagize gutekereza muri yo igihe kinini ngo habeho ibintu byinshi ntibyabaho, ariko itangiye kurema yaremye ubwami bw'Imana ku isi ikoresheje ijambo. Ibyo twabiganiraho ejo, twabyinjiyemo cyane, kandi dusanga ijambo ari ikintu gikomeye, kuko ijambo rifite urupfu n'ubugingo biri mu maboko, cyangwa biri sous domination, cyangwa biri dans le pouvoir de la langue. Ibyo tubiganiraho uyu munsi. Rero bene data, inshuti z'umusaraba, nagira ngo twongere tuvuge ku bwami bw'Imana ku gice noneho kivuga ngo ijambo, ariko twongereho akandi kantu gatoya rivuga ijambo ryo kwizera. Ijambo ryo kwizera, kuko hari amagambo menshi, ariko amagambo yose ntabwo afungura ijuru. Kuko ejo twabonye yuko umwuka wera, imbaraga z'Imana zikora gusa zinyuze mu ijambo. Kuko ijambo ni nk'umuheha cyangwa ni nk'urusinga ruzana umuriro, kugira ngo bize ya communication hagati y'umuntu n'Imana yongere ibeho. Ntishobora kuba itanyuze mu ijambo. Kandi iryo jambo nubwo ari ijambo ry'Imana tubona muri Bibiliya, ariko iyo tuvuga ijambo aho ngaho tuba tuvuga Yesu. Haleluya. Tuba tuvuga Yesu, kuko nta relation n'imwe iri hagati y'umuntu n'Imana bitanyuze mu ijambo. Niyo mpamvu ijambo ari ngombwa yuko umuntu aryatuza akanwa ke kugira ngo agire contact n'Imana, yongere agire relation n'Imana anyuze muri Kristo Yesu ari we jambo. Uyu munsi rero tugiye kuganira ijambo ryo kwizera. Reka dusabe n'ubundi
umufasha wanjye asome n'ivanjiri. Tugiye gusoma inkuru y'ibintu byabaye kuri Yesu aganira n'intumwa ze, kugira ngo twumve neza icyo bita ijambo ryo kwizera. Reka some muri Matayo, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ibice 16, arahera ku murongo wa 13 ageze kuri 23. Ni inkuru muzi cyane, mwasomewe igihe kinini, kandi nkuko nababwiye ijambo ry'Imana iyo twongeye kurisomerwa ni kimwe nuko ugiye gucomeka icyuma kugira ngo usye ibintu ukoresheje umuriro, ariko iyo ugicomokoye niyo ushaka gusya ntibikunda. Gucomeka rero, kumva ijambo ry'Imana ntituvuga ko twaryumvise rimwe cyangwa kabiri cyangwa gatatu cyangwa kane cyangwa gatanu cyangwa gatandatu. Ni ijambo ry'Imana tugomba guhora turyumva buri munsi, kugira ngo umwuka wera abone ahanyura, agira icyo ahindura mu bugingo bwacu, adusanishe n'Imana Data. Reka asome ijambo ry'Imana. Dusome mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo, ibice 16 duhereye ku murongo wa 13 kugera kuri 23. Petero ahamya ko Yesu ari Kristo. Nuko Yesu ajya mu gihugu cy'i Kayisariya ya Filipo, abaza abigishwa bati, abantu bagira ngo umwana w'umuntu ndinde? Baramusubiza bati, bamwe bagiraga ngo uri Yohana umubatizi, abandi ngo uri Eliya, abandi ngo uri Yeremiya, cyangwa ngo uri umwe uwo mu bahanuzi. Arababaza ati, ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo ndinde? Simoni Petero aramusubiza ati, uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Amen. Yesu aramusubiza ati, urahirwa Simoni wa Yona, kuko umubiri n'amaraso atari byo byabiguhishuriye, ahubwo ni Data uwo mu ijuru. Nanjye ndakubwira nti, uri Petero, kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru, n'icyo uzahambura mu isi kizaba gihambuwe mu ijuru. Maze yihanangiriza abigishwa ngo batagira uwo babwira ko ari we Kristo. Yesu ahera ko yigisha abigishwa be ko akwiriye kujya i Yerusalemu, akababazwa uburyo bwinshi n'abakuru n'abatambyi bakuru n'abanditsi, akicwa, akazazurwa ku munsi wa gatatu. Petero aramwihererana, atangira kumuhana ati, biragatsindwa mwami, ibyo ntibizakubaho na hato. Arahindukira abwira Petero ati, subira inyuma yanjye Satani, mbere y'igisitaza, kuko ibyo utekereza atari iby'Imana, ahubwo utekereza iby'abantu. Imana itugirire neza. Mwavuga muti se aya magambo dusomye ahuriye n'ijambo ryo kwizera? Mbere yuko tubyinjiramo gatoya, ndagira ngo murebe Petero, turi buze ibyo yavuze muri iyi nkuru tumaze gusoma. Yavuze ibintu bibiri. Ibya mbere bigaragara ko ari ibintu byo kwizera, avuga ibya kabiri bigaragaza yuko ari Satani. Mu munota umwe Petero yagereranyijwe n'itorero rya Kristo, kubera ko yavuze ijambo ryo kwizera. Umunota ushize agereranywa na Satani, kubera ko yavuze ibitavuye ku bushake bw'Imana. Turabiganiraho neza kugira ngo tubyumve ukuntu ijambo ryo kwizera ari rwo rufunguzo rw'ibizatubaho byose mu ijuru. Mbere yuko tubivugaho, ndagira ngo dutekereze ijambo, tugiye kurireba mu bwami bw'Imana. Uko nsomye Bibiliya mbyumva ubwami bw'Imana, habayeho ubwami bw'Imana. Ndavuga ubwami bw'Imana inshuro eshatu z'ubwami bw'Imana ku isi. Ubwami bw'Imana bwa mbere bwabayeho Imana ivugana n'umuntu imbona nkubone. Umuntu amaze kuremwa, amaze guhabwa ubutware bwose, amaze kujyanwa muri Edeni ya Este y'Iburasirazuba, ahawe jardin ngo ajya ayikoreramo, ajya ayikoreraho,
ahawe uburenganzira bwo kurya imbuto zose uretse igiti kimwe kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Umuntu yasuraga Imana, yarazaga bakaganira imbona nkubone. Aho ngaho ijambo tuvuga yuko communication hagati y'Imana n'umuntu yari direct, urusinga cyangwa umuyoboro uhuza Imana n'umuntu wari ukiriho ucyuzuye, nta kibazo kirimo. Aho ngaho igihe cyaje kugera, hazaho ubwami bw'Imana bw'umuyoboro wacitse. Iyo usomye mu Itangiriro ibice 3:10, usanga yuko umuntu amaze gucumura, Imana igarutse kumuganiriza, umuntu yarihishe arahunga. Hanyuma Imana imubajije arayisubiza ati, numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi, ntinyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha. Tubizirikane neza bene data, ntabwo ari Imana yahunze umuntu, ahubwo ni umuntu wahunze Imana. Umuntu yanga kongera kuvugana n'Imana, rwa rusinga mu nyemerere njye nkoresha amagambo tumenyereye muri iyi minsi tuzi mu bintu bifatika, kuko nabwiye nkunda kuba umwarimu, narigishije njya mpera nanjye ku bintu bifatika, kandi nabyigiye kuri Yesu nawe ahera ku bintu bifatika abantu bazi byo mu karere, akaba ari byo avugiraho. Twari tugeze kuri iri jambo ryo gucika kwa communication hagati y'umuntu n'Imana. Icyahuzaga Imana n'umuntu kiracika, communication ivaho, kandi icyahuzaga Imana n'umuntu yari communication, ryari ijambo baganira, Imana ikaza igasura umuntu. Hazaho noneho Imana ibonye iyo communication icitse, navuga ngo la communication est coupée hagati y'Imana n'umuntu. Imana yiga uburyo bwo kongera kwegera umuntu. Ubwo ni ubwami, ni fazi ya kabiri y'ubwami bw'Imana mu isi. Iravuga iti, kugira ngo umuntu tujye dukominikana ndakoresha iki? Kugira ngo ubushake bwanjye bukoreke ndakoresha iki? Imana ihitamo gukoresha abo twita intermediaire, ikagenda igatoranya abantu, ishyiraho structure cyangwa ishyiraho ubuyobozi ku isi butuma hakomeza kubaho communication itari direct, itari imbona nkubone, ahubwo Imana inyura mu bindi bintu cyangwa inyura mu bantu kugira ngo ikominikane, kugira ngo ivugane n'umuntu. Haje abahanuzi agahangwaho n'umwuka, ni ukuvuga ko Imana yarazaga igahita igira contact n'umuhanuzi. Umuhanuzi yamara kugira imbaraga z'Imana, agahabwa iby'Imana imubwiye, akagenda akabivuga. Yamara kubivuga, wa mwuka ya communication ikongera igahagarara, kugeza igihe Imana izongera gushaka kuvuganira n'umuntu, wa mwuka ukongera ukamugarukaho. Ariko ntabwo yari communication permanente cyangwa ihoraho. Ntabwo, mu Kinyarwanda muzi uko mbivuga neza, ntabwo byari bihuje mu buryo buhoraho. Ariko Imana ishaka gukomeza kuvugisha abantu, ikoresha abahanuzi, irangije ikoresha abacamanza, ikoresha abami, abo bose ikazajya ibakoresha. Ariko iki gihe yakoreshaga abantu bake cyane, kubera ko nta communication yari broadband. Reka mbivuge gutyo, nta broadband yari ihari. Ni nk'abantu bari bafite ka internet gatoya ka 3G, niko nabigereranya n'uyu munsi. Nta broadband yari ihari yatuma Imana ikominikana n'abantu bose icyarimwe. Yakominikaga n'abantu bamwe, bakaza bagatanga ubwo butumwa. Ubwo bwami bwabayeho bugoye cyane. Nibwo tubona
ko ari isezerano rya kera. Ubwo Imana yazaga igafata amategeko ikayakura mu ijuru, ikayazana ikayandika ku maplate, ikayashyira ku mabuye, ikayaha abantu ngo bayakurikize, igafata ibitabo bakandika. Iyo urebye amategeko yose Imana yashyizeho mu gutegekwa kwa kabiri, mu kubara, mu Balewi, ukayareba usanga ni menshi cyane, ariko yose yabaga mu ijuru akanyura mu ba intermediaire, noneho bakayandika bakayazanira abantu kugira ngo bakominikane. Icyo gihe Uwiteka we cyari kigoye cyane umuntu atagikominikana n'Imana. Noneho muzi yuko mu Byahishuwe bavuga umugambi ukuntu abo mu ijuru bateranye bakavuga bati ibi ntabwo twakomeza gukoresha ka 3G kuko karacika, dukwiriye gushaka broadband, dukwiriye kongera gukominika dukoresheje umuyoboro munini nk'uko twawutangiranye, kuko ubwami bwacu buri mu isi purpose, intego yabwo yari uko umuntu aba asa natwe, akaduhagararira ku isi, agakorana natwe, dufite ligne de communication ihagije. Bene data, buriya abantu badakoresha broadband baravunika. Ndabikoresha kuko abajeni bo barabyumva. Broadband internet ni ukuvuga ufite fibre optique n'ufite agatelefone karimo 3G ntabwo ari kimwe. Nuko Imana ifata umugambi wo kongera gushaka gushyiraho connection nshyashya. Iyo connection nshyashya ntabwo yashoboraga kumera nk'iya mbere. Abefeso, Pawulo abyandikira Abefeso, nkunda igitabo cy'Abefeso cyane kuko nicyo kigaragaza uburyo Imana yaducunguye. Ibice 2 ndasoma umurongo wa 16 gusa. Uravuga ngo kandi ngo bombi abagira umubiri umwe, abungishe n'Imana umusaraba awicishije bwa bwanzi. Uyu murongo ufite ibindi utasomye kuva hasi ntabwo byumva neza. Bombi bishatse kuvuga abanyamahanga n'Abayisiraheli. Abanyamahanga n'Abayisiraheli Imana irabunga, ibashyira hamwe. Imaze kubunga ibungisha yiyunga nabo. Imaze kwiyunga nabo ibagira umwe. Ariko ndagira ngo ahangaha ijambo nshaka kuvuga ni rétablir. Murabyumva, rétablir la connexion niryo jambo hano ririmo ryitwa kunga. Ya communication dufitanye n'Imana yari iri imbona nkubone icyaha kitarakorwa. Iyo communication yaje ya kabiri yaje ifite ikibazo, ntabwo ari kimwe n'iya mbere umuntu ataracumura. Nuko kuko ntabwo ari original yari idaciyemo kabiri, ariko Satani yakoze iki? Yaraje arayibreaking, arayica akoresheje kutumvira. Iya kabiri rero yaje ari ukugira ngo bunge. Yarunzwe, umugozi uduhuza warunzwe, ntabwo ari wa mugozi original, ni umugozi wunzwe. Yesu yabigenjeje ate rero? Kugira ngo abidukorere yaraje yemera gupfa, apfa urupfu rubi ku musaraba kugira ngo aducungure, atwunge n'Imana. Bene data, iyo umuntu agiye mu mvugo shusho reka nyikoreshe gatoya, urabona ufite inzu yawe yari irimo umuriro, yari irimo ibyuma byose bikoresha umuriro, nta kintu cyari kibuzemo, ndetse wari ufite umuriro, waracanaga, wakoraga pate n'akuma, wacanaga firigo, wagiraga gute. Noneho igihe kiragera pafu urusinga bararukase, barukatiye hariya. Noneho kugira ngo uzongere gucana birasaba yuko rwa rusinga rurimo umuriro ruri hirya, arizo za mbaraga z'Imana ziri kumana. Hari n'umuntu wagiye mu mwijima kubera yuko nta muriro ugihari, nta mbaraga zigihari. Iyo nkoresheje umuriro mujye mwumva imbaraga cyangwa umwuka wera. Yesu icyo yakoze ku musaraba ni iki? Yafashe rwa rusinga aho rwari rwaracikiye, ururimo umuriro ruturutse ku Mana.
nababwiye ko ari imvugo shusho muyumve neza. Afatana rwa rundi rwacitse rwo ku rundi ruhande rutagira umuriro, ashyiramo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo azihuze. Bene data, njya ndeba nk'umuntu wazihuza, ubwo bisaba ko bafite ibizigira binini, bisaba yuko avunika cyane. Yesu yaravunitse cyane kugira ngo atwunge n'Imana. Amaze kutwunga n'Imana rero, hari ikintu kigaragaza ko urwo rusinga rusubiranye. Yaduhaye ikintu bita kwizera. Kwizera ni nka supaguru. Kwizera ni nka supaguru ifatisha rwa rusinga kugira ngo rufatane. Iyo kwizera kubaye guke, umuriro urongera ukagenda. Kwizera kwagaruka, umuriro ukagaruka. Niyo mpamvu ibyo dukora byose ntabwo tubikora kuko tubizi, ntabwo tubikora kuko twasenze cyane, ntabwo tubikora kuko twize Bibiliya cyane, tubikora kubwo kwizera. Iyo udafite kwizera, ya communication yawe n'Imana irahagarara. Aha ndashaka kubabwira noneho kugira ngo dukominikane muri iki gihe cyo kwizera, ni iki kibitera? Ni ijambo ryo kwizera. Ibyakozwe n'Intumwa ibice 16 umurongo wa 17 na 18. Ngiye kubasomera amagambo. Uwakurikira Pawulo natwe arasakuza ati, aba bantu ni abagaragu b'Imana isumba byose, kandi barababwira inzira y'agakiza. Iminsi myinshi agumya kubigenza atyo, ariko Pawulo abonye ko amurembeje, arahindukira abwira dayimoni ati, ndagutegetse mu izina rya Yesu muvemo. Amuvamo muri ako kanya. Communication ihari hagati y'Imana ntishobora kubaho itanyuze mu izina rya Yesu, kuko mu izina rya Yesu niwo muyoboro wonyine dufite dushobora gukoresha. Pawulo, uyu muntu wari ufite abadayimoni, yakomezaga kubazaho. Pawulo akabitekereza yuko ashobora kwirukana uwo mudayimoni, akabitekereza mu bitekerezo bye. Ariko imbaraga zirukana abadayimoni zigomba kunyura muri wa muyoboro wo kwizera, izina rya Yesu. Nuko aravuga yatuza akanwa. Ntabwo yabitekereje, kuko yabitekereje igihe kinini ntibyaba, ariko yatuje akanwa aravuga ati, mu izina rya Yesu ndagutegetse muvemo. Uwo mudayimoni ahita amuvamo. Muri Bibiliya dufite ingero nyinshi cyane, bene data, zigaragaza uburyo ki ijambo ryo kwizera ari ryo rizana imbaraga z'Imana. Ni umuyoboro umwuka wera akoreramo kugira ngo akore. Nkuko twabivuze ejo bavandimwe, ntugatinye kwatura izina rya Yesu. Watura izina rya Yesu, watura ijambo ry'Imana. Ijambo rizana umwuka wera agahindura ibintu muri wowe. Izo ngero zirahari z'ijambo z'ahantu henshi cyane, ntabwo igihe cyacu ni gitoya, ntabwo twajya mu zindi ngero. Urumva urugero rwo mu Byakozwe n'Intumwa, aho bahise bakoresha bwa butware Yesu yahaye itorero abinyujije muri Petero. Turabigarukaho nabyo gatoya mbere yo turangiza. Ijambo naryo rishobora kuba gusunika urupfu. Ijambo rishobora gusunika urupfu iyo ribuzemo kwizera cyangwa iyo ari ikinyoma, aho kuzana ibizima ahubwo rizana urupfu. Mu Byakozwe n'Intumwa
abantu bamaze kugubwa neza babonye uburyo intumwa zijya hamwe, inkuru ya Ananiyasi na Safira murayizi, baragiye bakora ibintu byose, barabeshya. Njya nibaza, ese icyaha bagikoze ryari? Bagikoze ari uko Petero avuze ngo kuki ubeshya umwuka wera, cyangwa bari bagikoze mbere na mbere? Bakibitekereza, Imana yababonye nk'abakiranirwa, n'abari gukora, ariko akompurisoma yabyo yari itaba, kugeza igihe mu kanwa kabo hasohotse kwatura. Bamaze kwatura nibwo icyaha cyateweho kashi kibazanira urupfu. Muri Bibiliya twabonamo izindi ngero nyinshi, ariko uru nguru nagira ngo bene data rubigishe. Ibyo twatuje akanwa kacu bitugiraho impact nini cyane mu buzima bwacu. Ijambo ritari ryo kwizera, ijambo ririmo ikinyoma, ijambo ririmo gushidikanya, nushaka we kuzajya wirirwa urivuga, kuko rishobora kukuzanira urupfu, rishobora kukuzanira ubumuga, rishobora kukuzanira ibindi bintu bibi byose. Ariko ujye watura ijambo ririmo ukuri, ijambo ririmo gukiza, ijambo ririmo umwuka wera, ijambo rinyuza Yesu anyuramo, umwuka w'imbaraga ukaza ugakora imirimo kuri wowe. Amagambo atarimo kwizera ntashobora kuba umuyoboro w'imbaraga z'Imana. Ahangaha ngiyemo hagati, ashobora kuba atari ukubeshya, ashobora kuba atari ibinyoma, ariko nta kwizera guhari, kuko twarabibonye, kuko umutima w'umuntu ari we yizeza akabarwaho gukiranuka, hanyuma akanwa akaba ariko yatuza agakizwa. Abaroma 10:10. Ahangaha umuntu ashobora kuvuga amagambo akayavuga nta kwizera kurimo, ntabwo bijya biba umuyoboro w'umwuka wera ngo agire icyo akora. Aribyo twita logos. Imana ntibikoreramo, ntibisubiza nubwo bavuze amagambo meza. Ingero, reka dusome nanone urugero rwiza. Mfite ingero nyinshi, ndahitamo nkeya kuko igihe cyagiye. Muri Luka 9:57-58 haravuga ngo, bakiri mu nzira umuntu aramubwira ati, ndagukurikira aho ujya hose. Yesu aramubwira ati, ingunzu zifite imyobo n'ibiguruka mu kirere bifite ibyari, ariko umwana w'umuntu ntafite aho kurambika umusaya. Imana tugire neza. Iri jambo rigaragaza uyu muntu yakoze declaration idasanzwe y'ubutwari yo kwiyemeza, ahubwo bivuze muri uyu munsi, sinzi niba hari abantu babivuga mu buryo reyere uretse mu buryo bwo kwizera. Aravuga ati, Yesu we, nubwo ugenda mu butayu, nubwo ugenda ukazenguruka, nsize ibyanjye byose, ndagukurikira aho ujya hose. Ariko kubera ko nta kwizera kurimo, Yesu amusubiza ariya magambo. Bene data, hari byinshi tujya dukora, hari amadekarasiyo menshi tujya dukora, kandi ayo madekarasiyo cyangwa tugahamya ibintu tutabanje kubyizera mu mutima, ibyo babyita logos, ni amagambo, nta kintu, ntabwo ibyo umwuka wera ashobora kubinyuramo, ntabwo iryo jambo rishobora kuba konduyi y'umwuka wera, ngo umwuka wera akora imirimo mu bugingo bwacu. Hari urundi rugero, hari ijambo ryiza Timoteyo yavuze kugira ngo tubyumve neza impamvu tudakwiye kubikora. Timoteyo 2:19 haravuga ngo, nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, rwanditseho iki kimenyetso ngo, Uwiteka azabe, kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Iyo uvuga ibintu by'Uwiteka ufite gukiranirwa, ufite ibindi utekereza utabyizeye, nta impact bigira, rya jambo ryawe ripfa ubusa. Bene data, ndagira ngo mbabwire yuko dukeneye kugira kwizera mbere yuko tuvuga ibyo tugiye kuvuga. Nibyo bizana imbaraga z'agakiza, nibyo biba le conduit du Saint-Esprit.
bitabaye ntabwo byashoboka. Bene data, tugiye kurangiza ubu bwami bw'Imana. Dusubire kuri ya magambo, cya kiganiro cy'intumwa na Yesu. Hari ikibazo ngira ngo mbabaze. Yesu abwira ariya magambo Petero yayabwiraga Petero, amubwira ngo nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru, n'icyo uzahambura mu isi kizaba gihambuwe mu ijuru. Ni Petero yabibwiraga. Iyo aba ari Petero yabibwiraga, ntabwo ari guhindukira mu munota umwe ngo amubwire ati subira inyuma yanjye Satani, umbereye igisitaza, kuko ibyo utekereza atari iby'Imana ahubwo utekereza iby'abantu. Ariya magambo Yesu yayabwiye iriya dekarasiyo Petero yakoze, uri Kristo umwana w'Imana. Ntabwo yayabwiye Petero, yayabwiye iriya dekarasiyo Petero yakoze, yayabwiye ijambo rivuye muri Petero. Ririya jambo niryo rigaragaza itorero, rigaragaza itorero. Umuntu wese wahamije yuko Kristo ari umwana w'Imana, akabyizera mu mutima we, ahabwa aba connecte ku Mana. Ibintu byose atekereje Imana ibikorera muri we, kuko nta mbaraga mfite zo guhambira iby'isi ngo nabihambirwe no mu ijuru. Oya, harimo ababyumva nabi, bakumva ko umuntu ari igihangange kubera yuko yahamije ibi ngibi, agiye guhambira, agiye kugira gute. Nta kintu na kimwe umwana w'umuntu akora. Ahubwo iyo uvuze ngo Kristo ni umwana w'Imana, uhita ushyiraho ya broadband iturutse ku Mana ikikonekita kuri wowe. Noneho kubera yuko twasomye yuko hari ijambo twasomye ryiza riri mu Bakorinto ba mbere igice cya 2 umurongo wa 16 rivuga ngo mbese ninde wigeze kumenya icyo Uwiteka atekereza ngo amwigishe? Nyamara twebwe dufite gutekereza kwa Kristo. Iyo umaze kugira ya kondwi ituruka ku Mana, ukaba ufite urusinga ruva ku Mana, imbaraga z'Imana zikaba ziri muri wowe, tugira gutekereza nk'ukwa Kristo. Ibyo dukora byose tubikora kubera yuko ari nako Kristo ari kubitekereza. Noneho twabitekereza, za mbaraga zikava mu ijuru, zikava ku Mana, zikaza zikabikora, tugakiza ibyaha. Ariko si twe dukiza ibyaha, ahubwo ni za mbaraga z'Imana ziza zigakorera muri twe, zigakiza ibyaha mu izina rya Yesu. Tugasengera abarwayi bagakira. Si twebwe, si ibiganza byacu bikiza, ahubwo kubera ko turi connecte ku Mana, bya biganza byacu Umwuka Wera binyuramo agakiza wa murwayi. Niyo mpamvu Pawulo abyandikira Abefeso ugisomye ngo he kugira ubyirata, he kugira ubyirata kuko atari ubikora, ahubwo icyo usabwa ni ukugira ngo wongere wetaburise, wongere ushyire communication yawe hagati n'Imana, maze urebe biriya byose Yesu yaturiye kuri Petero kubera ko yahamije yuko Kristo ari umwana w'Imana, byose bizakunyuraho nk'itorero. Imana itugirire neza kandi Imana idufashe. Hari ikibazo kijya kibaho, hari igihe uba ufite communication n'Imana ariko ntumenye ugushaka kw'Imana, ntumenye niba ibitekerezo ari ibyawe cyangwa ari iby'Imana. Ikibazo tuba dufite ni ukuvuga ngo ese umupaka wanjye ugarukira hehe? Petero rero arashyanuka kubera yuko Imana yamukoresheje, abona ahawe buriya butware ko azubaka itorero, ko rizakora biriya byose. Petero arashyanuka, aragenda avuga ati buriya mbonye ko Yesu ari na petit frere. Aragenda atangira kumugira inama y'ibinyuranye n'iby'Imana ishaka.
ahita amubwira ati mva inyuma Satani. Wa muntu warambitse ibiganza ku barwayi bagakira, Imana ishobora kumwita ngo mva inyuma Satani. Tujye tubizirikanaho ko igihe cyose kiri mu mubiri turacyarwana kubwo kwizera. Ushobora kuba uyu munsi ukiza abarwayi, ushobora kuba uyu munsi ukora ibitangaza, ariko warenza utakomeza kuguma mu bitekerezo by'Imana, Imana ikakubwira ngo mva inyuma Satani, kuko hari ibyo wakoze udakwiriye kuvuga, hari declaration wavuze zidakwiriye kubaho. Niba uvuze declaration zidafite kwizera kandi wari usanzwe ufite kwizera, ukavuga ibintu wiraririye kugira ngo abantu babone ko ukomeye, uri igihangange mu gakiza, ko wakuze, ko warushije abandi, Imana igufashe kugirira neza. Bene data, ubwami bw'Imana, ijambo ni ingenzi kuko niryo ryatangiye ubwami bw'Imana, kandi naryo rizarangiza ubwami bw'Imana ngo twabibonye ejo. Ariko iryo jambo nagira ngo se nk'ugenda nge karite mu yandi magambo yose. Hari amagambo twabonye atagira icyo akora bita logos, uzi ukavuga ibintu byiza bikaba nka poeme. Mujye mureba muri iyi minsi y'imperuka bavuga ubutumwa benshi basigaye ni ababita aba psychologist, araza akavuga ibintu nyine bitsinze ubwenge bwacu cyane, ariko ukazajya ukabireba ugasanga nta muntu n'umwe byahinduye, kubera yuko iba ari logos. Iyo umuntu avuze ibintu adafitiye kwizera ntabwo bihindura. Ese twebwe aho natwe twavuye muri rema tukaba twaragiye muri logos, ibyo twigisha uyu munsi, ese abantu koko baracyahinduka bumvise amagambo yacu? Bene data bakunzi b'umusaraba, mureke dusenga Imana yongere iduhe ijambo rya rema, ijambo rirema, ijambo rinyura mu mwuka wera agakora, ijambo rinyura mu mwuka wera agahindura ibidashoboka. Uwiteka tugire neza, Uwiteka dufashe. Dusenge kandi tubwire Imana iduhe ubwenge, duhore dushakashaka ko twamenya icyo umwami ashima. Iryo ni ijambo ry'Imana ribivuga, duhore dushakashaka uko twamenya icyo umwami ashima, kugira ngo tutazashyanuka nka Petero tugatangira kugira inama Yesu y'ibintu binyuranye n'umugambi w'Imana. Kandi nubwo muri logique Petero rwose yaramugiriye neza, yashakaga kumurinda kugira ngo adapfa, ariko kubera yuko binyuranye n'umugambi w'Imana, Petero yitwa Satani, kandi yaramaze kwitwa uwitorero rigiye kubakwaho. Imana idufashe tugire neza. Bene data, nakagira umuntu ubabwira ngo ni Petero Imana yabibwiraga biriya bintu, Imana yabibwira, Yesu yabibwiraga ririya jambo, nawe nurivuga Imana yahita ikubwira ya magambo yabwiye Petero. Haleluya. Uyu munsi ese witeguye ko Yesu azagahamya akavuga ati nawe nzubaka w'itorero ryanjye, kandi rwose icyo uzahambira mu isi no mu ijuru kizaba gihambiriwe? Atura yuko Kristo ari umwana w'Imana, maze urebe ayo magambo Uwiteka arongera yakwaturireho, kandi birakubera uko wizeye. Uwiteka abagirire neza. Tuzakomeza ku cyumweru turangiza icyigisho cyacu cy'ubwami bw'Imana, ariko n'uwaduha imyaka 5 ntabwo twarangiza angre zose z'icyigisho cy'ubwami bw'Imana. Ubwami bw'Imana buriho, ubwami bw'Imana turahirwa ko turi mu ngoma y'umwami Yesu Kristo. Iyo tuba ku ngoma ya Satani tuba twarapfuye burundu, ariko twe turahirwa kuko dukoresha intwaro ikomeye ruta izindi yo kwizera. Usaba Imana ikongerera kwizera kugira ngo ijambo riturutse mu kanwa kawe riza rirema, rye kuza rire rwose, cyangwa ngo rize ririmo ibinyoma byinshi n'amakabya nkuru menshi. Reka dusenge Imana idufashe kugira ngo ubwami bw'Imana bukomeze bukorere muri twebwe. Mwami Imana yacu, turakunezerewe cyane kubwira ijambo. Turagushimira yuko Petero amaze kuvuga yuko uri umwana w'Imana, wahise waturira itorero ibintu byiza cyane, uriho ubutware bwose ku byo mu isi, udusubiza bwa butware twari dufite mu irema, kuko mu irema twari twarahawe ubutware bwose, urabudusubiza. Ariko ubw'uyu munsi bwo buriho kondisiyo, kuko bujyana n'imbaraga zo kwizera dufite. Niyo mpamvu usaba itorero kugira ngo ryongerere kwizera. Dufite kwizera ngo kwizera kungana n'agakabuto ka sirapu, ngo tuzabwira umusozi uve aho urujya ahandi wimuke. Uwiteka Nyiringabo, ibyo niwe wabivuze.
uyu munsi mbese abantu bategereje ubutumwa bw'amagambo cyangwa barakeneye ubutumwa bw'imbaraga, ubutumwa bukora. Turasenze ngo itorero ryacu Mana wongere urihe imbaraga, ryongere rihaguruke rizwi nk'iryigeze kugira imbaraga. Ese uyu munsi izo mbaraga ziri he? Ko dusenga kenshi, ko twiriza ubusa kenshi, ko twumva ijambo ry'Imana kenshi, dukeneye ububyutse Mana bwo kugira ngo abera bongere bahaguruke, imirimo amagambo bavuze ahita ajyana n'ibikorwa, maze Mwami Yesu icyo akanwa k'umukristo kavuze gikorwe. Urakoze cyane Mana, tuzi yuko Mwami Yesu uri kumwe natwe kandi kuzadushoboza ukatwongerera kwizera kugira ngo tubikore. Umugisha buri muntu wese watwumvise, umugisha Mwami Yesu abemeye guhindukira bakakira ubwami bw'Imana muri bo kugira ngo nabwo bukorere muri bo. Icyubahiro kibi cyawe byose mbyambaje n'inyiga nizeye mu izina rya Yesu umucunguzi wacu. Amen. Amen. Amen.